Sibo. Dore uduhaye umwaka nyamibwa we, amata n'irungu. Wakuze uteteshwa ndabya nyukundwa n'indahemuka, musaza wa wigendere se gihozo wanjye. Marene, tabara umuhanagure nawe warira. Turimbane twese uranyamiga cyawe. Gihozo we. Uwanizo duteye irungu nyirabayazana ninde? Mwana kure Marene. Ukuye mu rungano. Nemanywe. Kundi nkawe, haye kundi nkawe, kundi nka shengeshiri ntimbaniro, kundi nkawe izacu n'amagaju, kundi nkawe irahumera zose, kundi nkawe. Muraho bene data dusangiye isano isumba iy'amaraso. Munyemere rero, umutware Rushingwabihe aratubwiye ngo turase ku ntego ariko twirinde kurasa ntego. Mutwemere rero tubanze tubibwire kugira ngo dutaramane tuziranye. Njyewe rero uri imbere yanyu ndi mudaterura Rwanda rwibasiwe n'amakuba, bitewe ndatabara ntacyo tucyane cyane nishwaje disati satura amabi ku rugamba, sinjya tsindwa ndi murabyo mwene ntwari cyo mpindura amajya amahoro. Ntabwo njya ntina ababyeyi banyibakiye ku rugamba rw'abagabo bataramye bahiga kandi banasenga bati nituyizere Theogene, ndi tuyizere wa twagira gakwaya gakwaya kahaba imfura haba imfura, murego murego wa mukeza ngango. Ndi umwana uwo mu Bega no mu Bacyaba kandi nkaba umwisi wizi wacu. Ndi kumwe n'umusore mwiza rero ufite ibituza bya kiranura imfizi. Reka musaba ajye imbuyigira imbere maze nawe abibwire. Ndi rubanza miborogo rwa Muramanda, umurenzi wo mu nzira, sindaranganya amaso ababisha baje. Iyo rukize ntambara nayibanjemo icumu, nyicurira ahaga, nyibuza gukira, nyitanga imbere, nyica ndayisatira n'icumu ry'imbanza. Ndayishorera nyirango idakebuka inyuma, ndayishorera nyirango idakebuka inyuma, nyaga ikomere nyeza hirya y'urugezi, inkemba zije kumvuna zisanga aho, nigira umushi mu ishokero ry'urugano cyose tamika. Tugiye kubabwira amazina yazo rero, nimutwemerere mubane natwe. Gaju we, gaju, gaju we, gaju iyo gaju imbere n'imfizi nyikabahiza, umusore wayinyoye imwuzuriza intanga ikamugwiriza amagana. Inka yanjye nimararuga ikamwa amata menshi igasagurira abashumba. Iyi niyo yanze gukamirwa mu rwuri iti nzakamirwa bo mu rugo mbaramiza umuhondo wa gaju. Iyo ni gaju. Ngo reka nivuge indaro yandaje mu mataba ya Nyaruguru, maze abasizi baje basanga nandurutse. W'indoti idatinya itumba, itambagira imirambi, ikahazengurukana isheje, ikarusha izindi ubushongore n'ubukaka. Mwereka mama inka niya nkuzi. Ngo ndaririmba inkataza kure cyane, rugomba ngogohe, dore ruhanga abandi batagira twayizanye, cyo mbwiriza iwanyu wamutahira we. Abandi bazibonye bazimundu bati nimuhungize abega zaje ni amagaju n'ubukombe, amacumu yazo ni amajunga, izo mbuka ntizayabasha. Bati nimwiyerekane babarebe, zitangira kubyinisha ayo majunga ntagira mu ntagara, urazikina ntoki kurya ziyahoza mu rugina nka Emmanuel nyirazo rwose. Ngo zirimo gitere gitebeje umukondo mu ibondo, umukobwa wayinyoye akazayigaramira, umusaza wayinyoye imurinda duza, umukecuru wayinyoye imurinda kurondogora, umukobwa wayinyoye asa na gihozo, uwaje kumusaba arakabyara. Ejo bundi dondobereje abarasha, abakobwa barayibonye bifuza kurongora. Ayibambe ntimukikoshe kirazira, musubire mu rugo, Imana izabaha abagabo kandi irembo rizagobora. Ngo dore rubibi rubereye ibirori, intore zibereye guhamiriza, ijoro rijigije ku ijuru rya Kamonyi. Ejo bundi agakecuru Nyiramuha karayibonye, kabagara ibishyimbo, kayitera ikinombore, igira ngo ni ihene we iri mu migondoro. Ngo ntibitinze mu gitondo Nyiramuha ahonda ku rugi ati dondori dondori. Noneho karagenda katuwanga inka ntagatunge, uwo ni umutinda azibonera. Uwanga umuhungu ntakamubyara, uwanga umukobwa ntakamukosha, uwanga u Rwanda n'Abanyarwanda mumureke azibonera ishyano. Cyo mbwiriza iwanyu wamutahira. Gaju we, gaju, gaju we, gaju iragajwe imbere n'imfizi nkikabahiza, umusore wayinyoye mwuzureze ntabwo ikamugwiriza amagana. Ngiyi ndatwa mu ntwara izindi zihunga. Icumu niho icumitira mu gihumbi, amacumu yacukura ubutaka agacana umutuku. Uruhaga ruhanze mu Rwanda, uducumu tw'inyuri ducamo kabiri, za kabiri zigacukubira izamutamba, zigatamba ibitambo kugeza ikunde zikiri mu baganje. Ikaje ijuru rito n'ijuru ry'abamarayika n'isoko inyesheje amanywa, n'indatwa mu z'isi n'indatwa mu z'ijuru yose isingiza Gaju. Data rero Nyebisu by'Emisango, mwarashatse birabakundira, mumera amaboko arabakamira, inka mwakuye mu byago kazabagurije inka n'ingoma. Nanjye ndi ya mfuranze misubira ku izina rya se basanganyije. Wavuze inka neza.